Wenda ikaze kuri Sirimuka Tech. Uyu munsi rero nabazaniye ibijyanye na edit. Ngiye kubereka uburyo ushobora guhindura background y'ifoto yawe waba wafatiye ahantu habi, bigahita bimera nk'aho wayitunganyirije muri studio kandi wakoresheje telefone yawe. Kugira ngo rero niba uri mushya hano, ndakwakiriye, kandi niba wari usanzwe warakoze subscribe, kabisa ikaze, icara twige hano mu ishuri rya Sirimuka Tech. Tudatinze rero, reka dutangire. Tugiye gukoresha application yacu ya InShot. Aha uraza muri InShot yawe rero. Aha noneho nugera muri InShot, urabona bari kukwereka gukora video, amafoto, cyangwa kuba wagenda wegeranya amafoto, aribyo twita collage. Wowe uraza uhitemo hano hari foto. Aha nuhitamo hano hari foto rero, bari bukwereka ahantu handitse new. Uri buze ukande kuri new. Aha urabona bakweretse amafoto yose yose ufite muri telefone yawe. Noneho ugiye gukuramo ya mafoto wapanze gukoresha, gukuraho background, kugira ngo iyo background yawe uyihindure, ushyireho background ushaka. Niba wayifatiye ahantu habi, ube washyiraho background nziza. Rero wowe ikintu uraza ukore, uraza ukirika hano handitse blank. Hano handitse blank niho uraza ukirike ahangaha. Aha hano handitse blank uhakande. Aha utegereze gatoya. Noneho numara kugera kuri ino fomu imeze gutya, uraza uhitemo canvas. Canvas urahitamo ratio ya YouTube, kubera ko video yacu turi buyauploadinge kuri YouTube. Uraza ukande hano kuri canvas, noneho uhitemo 16:9, ratio yemewe na YouTube kuri video za YouTube. Aha noneho uze hano wemeze. Urabona kabisa ni thumbnail yujuje ibisabwa. Niyo tugiye gukoreramo ino foto yacu, idufashe gukuraho background y'ifoto yacu. Aha noneho ikintu tugiye gukora, wowe urascrollinga hano muri InShot, urebe ahantu handitse sticker. Aha urabona ko kuri sticker twahageze. Wowe ikintu urakora, uraza ukirike ahangaha. Aha uraza ukirika ahangaha hari akantu kameze nk'agafoto. Aha numara kuhakirika rero, sasa uraza nanone ukirike ahangaha hari akantu k'umuntu ahangaha. Aha nizere ko murimo kubibona neza. Uhakirike, utegereze. Aha urabona batujyanye ahantu tugiye guhitamo ifoto yacu, ku buryo bari buhite bahindura background yayo. Kugira ngo rero niba ino video igufashije, ntugende udakoze subscribe, wibuke no gukora like. Aha dukomeje rero, niba wamaze gukora subscribe, wafunguye inzogera kugira ngo hatazagira video n'imwe igucika, reka turebe ya foto tugiye gukoresha, noneho tuyihitemo. Reka dukoreshe iyi foto yacu. Aha urabona background iriho, noneho bagiye kuyikuraho bakoresheje ikoresha uburyo bwa AI InShot. Aha tegereze gatoya, noneho babikore. Tegerezeho gato. Urabona ko background yacu kabisa bayikuyeho. Noneho wemeze, uyishyire muri iki, muri ya screen yacu, uyishyiremo ahantu ushaka. Aha kore hano kwemeza. Noneho ikindi, hano ushobora kuza ugakanda hano kuri background, ukareba muri ano ma background ari hasi, ukareba iyo ushyiraho. Reka twebwe dushyireho iyi ngiyi, urebe ukuntu ifoto yacu iraba isa neza. Aha tuyemeze. Kabisa murabona ukuntu ino foto yacu isa neza, fresh. Aha ngira ngo rero nkwibutse, niba ino video yabigufashije, uburyo wafata ifoto yawe ukayihindurira background, ugashyiraho background nziza wifuza, ntugende udakoze subscribe, like na comment y'icyo twaza gukoreraho ubutaha.